Ariko sha wambabare kora gukunda kora kwihebeye wambabare ibintu nagukunda kuburyo ntanagutwiriye. Ni sawa kabisa. Imeze neza. Atambaye inkweto inkoma. Nambaye inkweto nziza. Atagizamura neza kamera yifate. Cyangwa wambaye inkweto ihenze. Urabona? Umwana agutenda we n'amakuru ufite. Anayiro. Ubundi mbwira bicyocyo gute wowe bicyocyo. Sha umugabane nawe mupfiriye. Ubwo Yesu yakunze abari mu isi sha ahita nkatira tu. Ikintu uranze kugira ngo umusatsi umukatire. Aza ateretanwa n'ububwa mwana kandi igihe nta muntu uteretana ububwa arakaraka wa kintu. Mwana asaba igihe cyawe igihe cyo kurya mwana. Umwana ntabwo agufata zake. Ntabwo yasomye ino nkweto ubundi ase cyo kujya uca umwereka icyangwa ubuhagaze. Dore icyangwa dore icyangwa dore icyangwa. Utaze umva wa kintu uzige gutereta abantu. Cyazi bikoranye. Kariya kanakoze gutya mwana. Nugaruka noneho uri buke noneho umva uzagaruke uri tayari ukumva noneho kugaruka uri tayari nzahita nguha umutima wanjye wose wagiye uri poza wawe waje nawe. Buriya warose nabi urinda gutya mwana. Warose nabi ubutaha uzageze witwaye gutya umeze gutya kumva narangiza ndetse Ikibazo ntabwo ugiye guhabwa amasakaramentu nicyo kibazo. Akuno mwana nakubwemo mwana kugira ngo ibintu bigende. Oya ntabwo wishimye wishimye umwana atagobera ngenda baba. Umva reka nkubwire rero njyewe ukuntu namupfiriye nk'uko Yesu yadupfiriye wumvise nubwo arangije arankatira ukuntu mukunda nk'uko ifu ikunda amazi nk'uko umwana akunda ibere rya nyina none sha arankatira ubugenda arankatira ubugenda sha agutaye mu bigo arankatira sha anamura amazi sha Yashatse mwana imisatsi arambabaje mwana n'ubu niko arambabaje mwana buriya birambabaje bro. We ntabwo waretsemo uriya mwana ufite inyinya nk'igi ukamukatira menshi nk'igi ukamukatira nawe nk'igi ukamukatira menshi ase umunsi umwe wazanyitereteye pasi ngiye twari ibyari icyo kintu nicyo ngiye pasi uzanyitereteye ntabwo ndi umuhezi mba noneho ko wankatiye wowe wankatiye wowe wankatiye Inkweto nayikuye mu Bushinwa, inkweto nayikuye mu Bushinwa, nayikuye mu Ino watura bwashe mu modoka. Reka mu ndege. Yaje mu ya ndege yitwa Boeing. Arangije mu gihe arankatira sha cyangwa iyo nkweto yawe, cyangwa iyo nkweto yawe bayisunitse mu ngorofani, njyewe nabibonye niyo mpamvu uno mwana akukatiye. Oya. Inkweto bayisunitse mu ngorofani. Impamvu mukatiye aje yitwaye nabi kandi umuntu uje asa umwana yitwaye nabi utari ureba inkweto yahagaze kare. Wakintu inkweto wayigira njyewe namubonye ngira ngo ni Juno Kari, namubonye ati se Juno ageze aho. N'iri kote, ariko iri kote rero nabikuye. Wazana ryambare. Si wankunze. Njye nakwanze. Aba yikutira Gilbert agufata wese mwana. We yikutira Gilbert abone no nkweto yawe neza mwana. Abone ikweto. Hagarara ureba hirya. Hagarara ureba hirya Gilbert abone no nkweto wagiye. Hagarara Gilbert abone no nkweto. No ku mpande y'inkweto hazana wagiye. Iri gangu muri genge man. Iri gangu muri genge man. Amakuru bambaye mu disappointment. Wambaye mu disopa. Cyane wallahi. Cyazana Nta ribi wallahi. Inkweto bayita guki inkweto? Ariko muri cucane. Muri cucane. Icyo kiginga kirimo kiranga umwana. Inkweto nakuye muri cucane. Inkweto nakuye muri cucane. Amahirwe nk'aya ngaya, amahirwe nk'aya ngaya kubona ibiti bimeze gutya kuki atajya ngo aho kare. Mva wakintu wambwiye ko nkaguha pasi warura Amapasi kandi umwana we yakunze mwana, wari amapasi umwana we yakunze. Wambwiye nkaguha pasi. Nkubwire sha nubwo yankatiye ariko ubu ngubu nanjye ngiye kugenda ku buryo ngiye kugenda. Wari uzi ko ugiye kumenagura cyane birangira gukatiye. Arankatiye ntabwo namubonaga ari mwiza sha arankatiye. Sasa njye nagukunze mwana. Ntareba umwana. Ako mbasa ngo nagukundiye iki mwana? Akira nubwo nakuriye. Ntabibaho. Ikintu cya mbere nagukundiye mwana. Wambaye neza, wambaye neza cyane. Neza cyane. Ino nkweto yawe gutya turebe. Zo mwishyura gutya. Yewe! Cyangwa wakintu uzikaraje cyane abana nuko nyiriye nuko manite nyiko manye ndiko majye mfite gahunda wakintu ase muri uko cyangwa uri kurakera. Ariko nana kuba ari umuyisilamu ariko nana kugira imyaka nana n'amadolari byinshi cyane. Kukwite. N'amadolari byinshi man. Ibaze n'ingi maka nambaye ikote ryanjye. Akusiko na kapera konye witiranya na Juno. None ndimo ndabona wagira ngo uri papa. Ariko rero urabwira sibyo akamubwira man. Akamubwira man. Nubwo umugabo yankatiye man ariko sha shehe kabisa wallahi warakuba. Mashallah mashallah mashallah. Alhamdulillah. Oya mata. Oya naye nanyweye. Waseta. Ntago seta sha.